Noneho umugore agatangira, umugabo akamukoraho, umugabo mbese uburo nta kintu uri bube. Ntabwo mbishaka. Akamukoraho nyine, hari ukuntu abikora mu marenga, akajya yirembesha ukuntu, akajya yisetswa, akajya yikoraho ukuntu. Umva, umugabo noneho yari umugabo ureba kure atabona ko hari ikintu. Hari umugore ubishaka akabivuga, hari n'umugore ubishaka akabikoresha amarenga. Yes, iyo ukoresha amarenga ugomba kumenya umugore wawe uko ateye, yaba akoresha amagambo nabwo ukamenya uko ateye. Ingaruka z'abagabo badategura abagore babo ni uko batabasha kunezerwa, yaba umugore yaba umugabo ntabwo anezerwa. Ubundi umugabo wese ufite indangagaciro y'umugabo ntabwo abwira umugore we ngo kuramo ngo mpereze. Oya, ibyo bintu biba ari ikosa. Chérie nayo ngukumbuye, ndagukunda, utuntu nk'utwo. Ngo urukundo rugeze aharwo undyohera kurusha ifi nk'iyo mu nyanja y'Ubuhinde. Murakoze cyane ko mudukurikiye. Twagize gutya baravuga ngo hari abagabo benshi bagenda bagahita biroha ku buriri, agahita abwira umugore ngo kuramo gira vuba. Ntabwo ari byo, twasanze atari ibyo. Niyo mpamvu twageze ku b'inzobere babisobanukiwe kugira ngo batwigishe. Tubahe ikaze. Murakoze cyane. Alice. Murakoze. Nsekejwe n'akaririmbo banje kuturirimbira. Ego ni umusizi. Yego. Mumeze neza ariko? Tumeze neza cyane. Rero hari ikibazo nyine abagabo benshi bafite muri iyi minsi, bakagenda bakita biroha ku buriri, akabwira umugore we ngo kuramo gira vuba. Ibyo bintu nibyo? Ntabwo ari byiza. Buriya umugore niba ari umugore wawe nagakunezeza nk'uko wakabaye ubanza kumutegura. Yego. Bishatse kuba ko kuba uri umugabo ukagenda ukahita wiroha ku mugore ntumutegure ni ingeso mbi, ni ibintu kizira. Ugomba kubanza gutegura umugore wawe ukamutegura neza. Alice, ndabeshya? Oya, ntabwo ubeshya. Ubundi umugabo wese ufite indangagaciro y'umugabo ntabwo abwira umugore we ngo kuramo ngo mpereze. Oya, ibyo bintu biba ari ikosa. Bwire muri make mu by'ukuri, ese ni gute umugabo uzi ubwenge usobanutse ushaka kubaka urugo ushaka kuryoshya yategura umugore we? Tubwire muri make nkawe uburyo umugabo agomba gutegura. Okay, umugabo ategura umugore we mu buryo butandukanye. Hari umugabo ubanza akamuteguza akamubwira ati chérie uyu munsi ndagushaka, ndifuza ko tuza gukora imibonano mpuzabitsina, akamubwiza ukuri, sibyo? Hari noneho n'undi ubanza kumwereka utuntu muri salo bari kurya, chérie nayo ngukumbuye, ndagukunda, utuntu nk'utwo. Birumvikana. Yes. Ni ukuvuga ngo ibintu byose buriya ntukitwaze ngo ni ukubana n'umugore wawe mu buzima bwa buri munsi, ugomba no gusa nkaho uterita bushyashya, ku buryo umugore ubikora ewana, ku buryo avuga ati kabisa umugabo wanjye umusanunguye, abwira ibintu by'urukundo ntaherukaga, ndabiherukaga wenda mu miteranire yanjye nawe, kwa kundi muba mutari mwabana umuterita umugabo ndagukunda ibiki, urabizi ko ukunda, mvuga ndagukunda inshuro nyinshi. Hanyuma rero burya yabyumvishe nanone ubugira kabiri cyangwa se ubugira kenshi, biramunezeza bikaba byatuma yumva ko iki kintu agiye kujyamo akishimiye. Ariko urazi ko biriya bintu ngo buriya ngo bisaba ngo niba ubikoze uyu munsi n'ejo ukabikora umera nk'utangiye bushya. Ariko nibyo? Yego, ntabwo babeshya, nkora ari bishyashya. Yego. Uko ugiye gutangira utangira bushya. Yewe numva utereta bundi bushya nk'uko waje kuntereta iwacu meze nkiri umukobwa. Yes. Yego, burya bituma umugore ashobora kuba yakumva ko yakishimira imibonano mpuzabitsina, kuko buriya umuterise aba yumva mbese we yiyumvamo ubundi buryo budasanzwe kurusha uko waza utukubita hasi wurira hejuru. Ntabwo aba ari byiza. Niyo mpamvu se tuvuga ngo byibura niba ugiye nubwo ari umugore wawe ongera use nkaho umuterita umwinginge. Burya abagore bakunda kwingingwa, sa kumutetesha. Iyo ubikoze kirareta kirareta ugasanga nyine biramunejeje kandi nawe akakunezeza cyane kurushaho. Yego kabisa. None se mbwira nk'uburyo nka bubiri byibura umugabo agomba gukoreramo mu gihe arimo gutegura kuva tuburanshimishije kurusha ubundi. Okay. Uburyo umugabo ashobora guteguramo umugore we akumva aranezerewe, akumva arishimye, ni uburyo ashobora kumubwira amagambo meza, sheri ndagukunda, I love you, ndagukumbuye, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ashobora kumukora ku mabere, wenda hari ukuntu umugabo agufata nyine akakubwira ati sheri, yicaye akaza agahita amwicara nko ku bintu nk'aha, sibyo, amwicaraho, noneho umugore agatangira, umugabo akamukoraho, umugabo mbese umura nta kintu akamukoraho nyine bijyanye n'ibyo ngibyo, ari ukuntu bita bigaragara yuko. Ariko buriya iyo yabishatse urabimenya, umugabo yabishatse nyine atangiye kuri mbasha kuba tutabimenya. Icya mbere cyo umugabo yabishaka hari impinduka nyinshi zigaragara, wenda nubwo ibindi byose yabikora ntubimenye, ariko hari uburyo ki ashobora kuza ugahita ubona ko ipantaro yabyimbye. Ngewe ni uko nguko kenshi nkunda kumenya. Hari n'uburyo akubwira mu marenga ugahita ubimenya. Yes, abantu bose ntabwo bakunda kuvuga kimwe ko n'abagore tudakunda kuvuga, ushobora kudakunda kuvuga ariko ibikorwa dukora bikagaragaza ko. Ese burya ushobora no kubishaka wowe umugore nawe ukabibwira umugabo? Yes, dushobora, abagore tuba dutandukanye, hari umugore ubishaka akabivuga, hari n'umugore ubishaka akabikoresha amarenga. Yes, iyo ukoresha amarenga ugomba kumenya umugore wawe uko ateye, yaba akoresha amagambo nabwo ukamenya uko ateye. Yego. N'uburyo n'umugabo gore yajya abishaka akaba yabibwira inoza umugabo we. Abagore batatinya, abagore bashabutse muri make, ashobora umugore witinya hari ukuntu abikora mu marenga, akajya yirembesha ukuntu, akajya yisetswa, akajya yikoraho ukuntu, umva umugabo noneho yari umugabo ureba kure atabona ko hari ikintu. Urugero we yabishatse uko bigenza. Icyo ni igitekerezo kitari cyiza kuko ni ibintu byanjye, njye mfite uburyo mbishakamo n'abandi bafite uburyo babishakamo. Wagira inama abantu baza, abagabo baza bafite umushyuko wa danje bagahita biroha ku bagore babo nta kubateguza nta no kubamenyesha? Ariko mana ndakeka wenda muri iki kinyejana ntabwo bakibaho, ariko niba banabaho inama nabagira ni uko ibyo bintu ntabwo ari byiza. Iki ni icya mbere, ntabwo ibyo bintu ari byiza. Ikindi kandi bajye bagabanya umushyukwe mwinshi, kuko buriya niba umugore ari uwawe nta mpamvu n'imwe yo kumva yuko ari aho agiye kugucikira. Umugore aba ahari kandi ari mu buriri mugiye kubikora, nta mpamvu yo kumva yuko nyine ibintu byacitse, biba ari ibyo ngibyo kabisa. Inama nabagira rero ni uko bagomba kuzajya babikora kandi bakabikora neza mu buryo bwiza, kandi umugore uranza ukamutegura ibintu byose bikagenda neza cyane. Yego. Ingaruka z'abagabo badategura abagore babo. Ingaruka z'abagabo badategura abagore babo ni uko batabasha kunezerwa, yaba umugore yaba umugabo ntabwo anezerwa. Kubera ko umugabo ushobora kuba wabyiteguye wabishatse, ariko umugore wawe akaba atabishatse, wowe ukarongora ukarangiza, ariko umugore wawe ntarangize, ntabwo bimushimisha. Ingaruka rero cyane cyane zijya ziba, usanga umugore utarangije cyangwa se batateguye neza, kubera ko wabikoze nabi utamuteguye neza, ni enda ngo enda enda kora ibyo ushaka. Ibyo bintu rero tubice kandi tubyamaganye. Reka tubashimire, murakoze ko twumvaga dufite inyota yo kumenya ibyo bintu, atari njye njyenyine n'abandi bose hirya no hino ku isi. Urakoze cyane nawe. Murakoze cyane, kandi mu by'ukuri bajye biga kandi bamenye. Icy'ingenzi ni uko niba twafashe umwanya wo kugira ngo tubaganirize, nta mpamvu kugira ngo bisigare amasigara cyiciro, ahubwo bijye biba mu mitima yabo no mu mutwe wabo, kugira bajye babikoresha. Murakoze, turabashimiye. Yes, murakoze namwe.